Nese uretse ngo nese nubyanga ndajya he naho shira mu gaciro bazi ari wowe umuntu mwakundanye wabigenza ute ubundi namusabira imbabazi muhe rwego nge nakoze kiko nurwo ni wabo ntibananze ntibananze niba barambonye gutyo kumvuga ngo nanyambaga bakambona ndi gutereta umukobwa sinzi ikintu byafashwe sinabimenye ngewe gutereta ndabyemerewe na kano kanya nemerewe guhura n'undi mukobwa n'imbere nk'amute yes bihe byiza wabasha gukora subscribe like chance na comment kuri 150 izere ko umeze neza huri hose mu cyo bigiye bitandukanye amajyepfo amajyaruguru y'asezuba ndetse n'uburengera bwaryo ngiye ni giti giteye pass ngai cy'5 tuza kanze babere bishambure byabuze mvuta y'abademo cyangwa gahanga kananiye abagugunye imana ikomeze kubarinda buri wese ubashe gukufungura no video nizere ko umeze neza cyane ukoze subscribe kuna subscribe niko kantu kingenzo kugira ngo tubashe kubana ibiganiro byacu bya buri munsi umunsi ku munsi isaha ku isaha umunota ku munota nizere ko umeze neza cyane umeze fresh eh numu sister rero muramuze mu minsi yashize namusanze ahantu ari muri situation z'umujamo rwa mujengeje mwirukanye nyuma no munsi wa none yahamagara ambira ati rero ndagushaka tanje navuga nti rero nta kibazo tu uranshakira iki ntiyambiye neza ariko akakanya ngiye kumenya ngo aranshakira iki zijyayenze gute imeze bite shemeze bonye uyu munsi wampamagaye amazina harya ni aya nitwa nini muza grace muza grace ko se kumeze nkumufite agahinda byifashe bite nako nyine izuba ryavuye okay umse wampamagaye nakwitabye imeze bite tiriki tubwira kugira ngo tuyime tujye mu ndyo tutuze ni suzi wa mutipe twaturi kumwe yenda mushaka yero mushaka eh rukundo rwakubuze se kandi nawe watanye kumwe yumvamo bimeze bite asubira sanga bisa nabyo eh wasanga bisa nabyo umva rubirasa nabyo kandi wasanga atari nabyo ubone kimwe muri byo kimwe muri byo tubategereze nyamaye katubitega amaso rero n'umundi rero umbwiye ko uri kumushaka kandi wamuhaye nimero ntago yigeze kuvugisha cyangwa we nta nimero yizugira kugira ngo umuvugishe ngiye we akaganya cyo ncakira nyamukuru niki nyine ntago ndi guhamagara fone umva ntago iri gucamo ndavuga ndi kuri inshuti yewe nda wamungeza ndumva nyine wamva rana we ntago turi inshuti usibye ko wenda mubona mu nza biraho nga nyine tukavuga nk'abaje ariko ntago ndi inshuti yewe uburyo namenya ngo bimeze bite byifashe bite ariko ngiye narenze ko byibuza mwakomeje mukavuga ko we wamwihereye nimero birarangira umuhaye nimero nagiri gucema nyine niyo mpamvu nagwamagaye nyine umumumagare nyine tubonana ndamushaka amakuru ya vie ha vie nyine ameze neza meri tawagira vie eh bose urabagira eh okay bameze neza okay kadumwe kadumuhamagare kuri phone n'undi ni muri karitsiye aho turi ni muri karitsiye yaho ebe yuko ampata kwa nani zamfite zine zamne za telefone wandi tsongu iki message Salam Musa. Meze bitese? Alo. Tavuga se kana usanga yisinziriye. Suze suwindi wawo waje tukajyanayo. Hanyu. Tujyanayo. Nyire iwabo ntago mpazi nzikaritse atuye mu nyine tu. Arayizimije badi arayizimije ariko n'ubundi uko biri kose turamushakisha tu ntago nitabona ngo mubure alo alo salama bimeze bite se bro hari umuntu wagushakaga rero turi kumwe kandi ndi hano hafi ya hano ari akabugu kuntu sinzi nimba waba uri hafi
ukaza tukabonana to numuntu wagushaka gangwe no nyine uramubona nyine to eh mpagazano hafi y'ikibuga to mbe nzamuka duhure cyangwa mbe bagazano sawa ha ageza amerwe ndamufatishije yabanje kwanga gucamo ariko yageza aho birakunda ngore subscribe nyamuneka kuri 500 turashaka kuzuza tumaje kugeza ku 4000 aho twahereye muri hazi dushaka 10000 none muri kuno kwezi uno kwezi dukeneye 10000 nyamuneka mukande subscribe mu sharing ibintu bashe kugera kure tubane mu biganiro byacu bya buri munsi abafite ikibazo wese yaduhamagara tukabutabareza mu gihe biri ngombwa akabona ubufasha ndabona mu hongo yacu ari imbere yacu yaje meze bite ha kibashaka ndakikuzanisha amahoro n'amahoro muhoberesha kufite ubwoba se nanzi kuri umuhobere nk'umuntu ukumbuye cyane Kunje iwani ntago mpaza ko ndarenze karitse nyine tuye moto. Imabo mbaje kugwamaka kugira ngo mbaje kugufatisha nyine. Ariko ngiye ahamagaye nta kintu ambwiye ati ndamushaka. Kubona wa muhungu ndamushaka. Kandi rewe ndasanga ari urukundo rwakuze. Serenze ibyarebyo. Nese sister. Bakwirukanye kwera video babonye. Kunyine babonye nde. Nese tuviganyeje nyukuri. Mutambiye ntago mwemonya kuvugana cyangwa bakwirukaniye yuko mwagega mvugana ku matelefone kuko urumva niba arafashe nimero yawe sinzanuvi yakuye na inuza video eh afite smartphone arayifite apu amaye abona ndi kumana uraposte inje video nindira nakubwiye niba mbabarira rwose ntago dushaka birabi urakomeza ugenda none bro none urabigenza ute konje ndumva nta kibazo mfite ariko eh Je ikibazo kiri kuri uwo muntu wafashe iyo video ikindi kibazo ntago ari njye kireba njye se n'umutima wanjye ntago haba mu rukundo se nta mukunzi waramukunze uhagarika musaba bikundanye biranjyana musaba ko twikundanirana oya ise byose niba mwakundanye munajyana n'ikibazo njye kapara gihetse ntago bikunda byo kujyana nabyo ntibikunda urabigenza ute Ndabigenza ne. Mu rugo banyirukanye. Oya warasubira mu rugo ujye gusaba imbabazi. Uturajyana nyine ubwo ufite ukuri kugenda ukisobanura ngiye ntakumenya. Ibaza hintu ngutse mu rugo rw'umusaza wirukanye umwana we noneho. Urumva arimo yakugira yatakwica. Ntuncuke. Ntuncuke. Akoro ndo. Ariye dusekeye mu bintu bizaba bitanoruke. Uragenda ne nta no yari nawe ntuncuke. Ureke mbanze mbitekerezeho neza. Ariko n'ubundi nta kindi kintu ndi gutekerezaho. Nuko ujye gusaba imbabazi. Uriya gusaba imbabazi wowe? Iwe nuko kujya kuzisaba njye ntawe wese eh seka bitera nazikiri ako ngurumba nimba yafashe umwanzuro akaza yaje gukunda cyangwa yaje nagerageza ibage nkihetse uko nsetse none se ngena rwa yafata umwanzuro wo kubana n'umugore ngena nene nafashe umwanzuro wo gukundana ntabwo bimeze no kubana ntabwo byabanizwa hawe ntabwo ari kugusaba ubukwe ni mariage koto nundi yandi wavuga ngo ushize tuvugizanye kuri warabishaka gatsi byo
rero sister nimbaje byumve ahubwo wewe uhamagare ndige na nabihaye zigihe nabihaye ko nakubwiye wabihaye wabihaye na ngiye 2025 ubwo nkikunda kandi eh tugikundana n'umukobwa umwe 2020 muve muri swing zanyu nabo byo bindeba urumva were bicu ukora kugira ngo mu rugo mambabare cyangwa urekundi kuntu bigenze kandi se mwana n'igikeretse kukujyanira iwanje kandi wanje nakubeshye nakubeshye nta mucero hari nta hari urumva hakibiri ikigoko urumva eh ibyo bintu nawe ngo bisaba kwitegura bro bisaba kwitegura eh nduvuga ngo rero ubiranza gushaka amavuta ni sabune nese icyo ndiye kibazo eh ni kibazo cyo ntangari kibazo za ryimana ahubwo weho numvaza nyimyenda ariko umuntu uje muri situation bizamo bwose yabasha kubwakira nari naretse dore nsige mba nari mbashije gucunganwa n'iki gifu cyanjye wishyiraho ngo ibyari imwe byagende wababeshantu kabiye ako ni mukundo umuntu aho ari kibazo nuko wamwakira se basa ikintu nemeye cyo tarabanza tunegose n'umusaza bamugumanya indi minsi mikeya banze nitegure banze cyake nibyo none zubura cyangwa kumwe ngo muhuru funguza ajya yarebe ukuntu hameze yari kibazo se cyakoze harakoropye harasa neza niko nta kindi kintu nawe yabashwa korupega n'umuntu mukuru nonese ako system ufite utubwije njye ukuri ufite imyaka inga ibyo imyaka bye mwe kubimbaza cyambe uje imyaka y'ubukure se mana yanjye basi wihangane nonese wedere kintu cyiza cyambe no kujya konsevera mu rugo imbabazi nta kindi icyo nonese genda bundi ndazi musaba mu ruhe rwego ikintu bimeze rero je niteguye kumusabira imbabazi ariko se imbabazi oya buretse gato nkubwire nabyo ndabihinduye ubundi namusabira imbabazi mu ruhe rwego nge nakoze kiko nurwo ni wabo ntibananze ntibananze niba barambonye gutyo kumvuga ngo nyambaga bakambona ndi gutereta umukobwa sinzi ikintu byafashwe sinabimenye ngewe gutereta ndabyemerewe nakano kanya nemerewe guhura n'undi mukobwa hano imbere nka mutereta hakwa nka n'urukundo urumva buretse gato nkubwire ntago niteguye ibingi bimunzaniye ibingi bimunzaniye simbyiteguye ahubwo genda nigendeye nese nigendeye nese reka manze nkubwiye oya nta bindi bintu byose cyane manze nyine nkubwiye nta bindi bintu uvugana nawe ko nakubwiye ko ibintu uri kuri wa mugabo wa nyamwe n'uyu mukobwa nese ubu ngubu nese kibazo ikibazo nyarwo teye n'iki muri aho muri iki kibazo na muto oya reka nese buretse nkubwiye nese nubyanga ndajya he nawe shyira mu gaciro ari wowe umuntu mwakundanye wabigenza ute urasubira mu rugo kuko nagiye cyo gukura mu rugo kiragera yifunga umutwe nerafunga umutwe umva mbabara urasubira mu rugo cyo nerafunga umutwe urumva ikindi bambwiye ko nzakundana ariko nje urashaka ko nagukubita mbabarira rwose mbabarira ndakwinginze mbabarira gumana n'uwo mukobwa wawe urumva nese uwanje ndarenganire kare kare nta kintu mvugana nawe rega nagenda aganire na papa wiwe na mama wiwe gicare bibasobanura ibintu ukuntu byagenze tubwizanyije nje turumvikana iki kindi wa mugabo nye tubizanyije ukuri nakubwiye ngo ntagafuka kakawunga kari mu nzu nta mavuta ari mu nzu ntaki none nashanga nkora ibintu ntiteguye se ntazi uko bimeze nyine nawe ushaka kundi buryo hano muri iki gikapu afite se birimo ndese niba bitarimo bikamukunda ntago wakakumvisha ikibazo afite mwana musa nyamara sha wabyumva nyamara uramukati hangane mwana hangane hangane wirira mwana mwana wose watse kubabaza mwana mwana kandi nyamara ushobora kugira ipfurumwe bonye afashwa n'undi muntu oya nta kibazo nzagira nta n'ikibazo mfite urumva cyawa mwumvishe koko mwumvishe mwana mukobwa arize mwana oya oya narize none seje nkore iki ngo narize nari imana nje nkore ase urukundo nzaje kumukuri wabo nzaje kumukuri wabo nako nzamusanga hano ku muhanda kayibazo nuko nese urona ndi kujya he ndi nje namukunza ari ku muhanda ari gutamba ndebe umwana umukobwa ari gutamarira aya marasho akuza yabazwa umva bare nigende mvi mbere mvi mbere umva simani ngwino nyine bamwe no wumva n'umve mwana nta kindi kintu mvugana nawe nta kindi kintu mvugana umve mwana uremera ko ugiye kujya gusaba imbabazi iwanyu wowe ugiye kujya gusaba imbabazi iwanyu ndasambuze basi tujyane si oya nako byo kujyana byo kujya inyibihe natengewe narakwiyamaga ati winkurikira urakomeza uranyumeka ubwo se umvaga sinzanuviye yakuye ntuza video none yabibonye dore ukuntu ibintu bimeze dore ukuntu ibintu bimeze genda uce bugufi upfukame usaba imbabazi kuko wawe ariko atagize ngo ukore uko bishoboka kose umwe nanga nanga ujye kumurega no mu buyobozi
urumva naho njye usoraje akundaga mu buyobozi njye nagukunda nanzu gukunda ndagukunda naka kanya ariko nzagukura iwanyu sinzagukura hano ku muhanda ndese musanze ku muhanda none natari ku muhanda si wo munzani yese wo munzani nawe njye njeje kumukwereka munyereka none sa wo munzani wanyu hano wo munzani wanyu ubumugabo rero ubigaragaze urumva rero ubu ngubu ubigaragaze ni buri umugabo ureke guhunga ibibazo njye wanyu ibibazo kubera iki ntago bishoboka uze nyine ujya kunsabira imbabazi none se wona ndi binguke gute mu rugo Gendo amagare gendo mu gendo aho mwana we nubwo mutabimbiye neza kuko aya mara ntago yaba ari kubusa nawe mugeze muhuraho na rimwe inyuma cyake iminsi 3 eh tumenyanye nangize ngo iminsi 3 muhuye tume eh oya tumenyanye eh mbarumbwire wa mugabo ubu uyu mukobwa uri nkawe ngaho ngira inama wari nkawe wakora iki akubwirumva nyine aya mara arimo kurira muri geto yanjye tubugizanyije ukuri bibaye ngombwa yuko asubirayo sibyo akagira mu rugo twibazanyije kuri aya marira yarize yazayibagira n'ukuntu wamubabaje mujye adafite amahita amafite ubusara amahita amafite uko bire amahita murega ntagara yo kumujyana ngo mujyane mu nzu nagusobanurira ngo itarimo ikintu na kimwe irimo ngiye ikibazo sibyinzu uko ntagari kurira ari uko ashonje ntagashonje kano kanya none nkora iki we arakubwira ati mbabarira banyirukanye ndarebe ukuntu bimeze nimba ari kurira ko akadashonje afite ikibazo Nanone nimujyana mu nzu akaryama ikibazo cyo kuva hano hanze kikava. Ejo hazaba hari ikindi kibazo cy'iki? Ubwo ngiye mu bigenze. Yaba ngucanshaka ibitenye cyangwa urumva? Ushaka kujya kunsabira imbabazi mu rugo kuko byose. Reka icyashaka ntabwo ashaka imbabazi nago. Nago birimo rwose. Wikwirwa wigora mwikwigora rwose. Nago birimo byo kunsabira. Tuvuzanyije ukuri. Ikintu ngiyewe niteguye gukora ni kimwe. Niteguye kwitegura gushaka umugore. Nkazamushaka igihe cyageze 2025 aracyari umwana nta rukundo ufite ubwo ikintu nakora cyo nemera kimwe rwo kurambika hasi gusa nkoya nari bwa murambika hasi se turi nguye ubwo ubu ngubu na ba professor aho nta hantu mwana ubu ngubu uyu ngubu na ba professor nana ako se reba marira afite umwe tubwizanye ukuri yarira arizwa n'ubusa ari kurizwa n'ibyamubayo ari kurizwa nuko ngiyewe aziko mukunda niteguye kuba nahita nese basi wambwiye ko muzi hari izindi ngeso waba muzi wenda akaba yagiye mu bandi bahungu bakamwirukana bitutse kuri ibyo ngibyo cyangwa nibyo uri gukeka niyo mpamvu uri kuvuga nabyo birashoboka ibyo nabyo birashoboka none se ngiyewe nzi sister niko byagenze wankekera ibiki urumva nawe nshaka kuba umugore aka kanya nanjye nifite amashuri yanjye ngomba kubanza nkakomeza nkiga urumva Nashaka kujya kunsabira imbabazi mu rugo ndumva nani kiguzi biri kugusaba niba uri umugabo bigaragaze ureke kuhunga uzamuka hano muri bibiri mu bibiri asa nawe azagushakira umugore wakumvisha umukobwa ukareka kumutererana uramuterana ngo bigende gute bibaye bikunda nakubwira ra nese niki kigoranye basi kujya iwabo have kujya iwabo biragoranye sibyo urabizi na warampamagaraga nka kwitaba Ira message anyerejeje ubundi ndabizi naye gusubije nanjye sibyo naragusubije anyekenda ndagusubiza none muri aka kanya none se wajyanwe ngiye ngo nkubwire se wanyandikiye message sibyo iri muri telefone yanjye ndi mu gikoni neza mama gira nyine amatsiko ajya kureba n'uzi iyo message hanyuma ayereka nyine vie nicyo cyateje ibibazo Kibazo ni message nakoherereje. Ni nyine bahise babona ko nyine mfite abagafungu k'abasore. None ndimo ndabikubwira nawe ushaka. Bikubita no kuri video babonye. Na video nyine babonye. Ibyo ngiyewe, ibyo nge ndumva n'ahantu yuri wa mfu. Iyo message imeze ite. Nawe mwumbwiye ngo ndamukunda reka. Ah. Eh. Urumbwiye ngo uramukunda. Nari mwandikiye aka message ngo gutinda gukunda. Icyo nziye message ari mira ari ntago yabura mira. Urumva? Mubwira nyine nawe urabyumva n'ubu nuko mbona ngiye kubivamo ahubwo mugiye gutuma mbevamo burundu ariko nanabivuyemo. Wabivuyemo uramwanya uretse gato nkubwire none se ngiye nani nziko mu rukundo hazaba harimo ibi byose nese nyine ka ngo akora ubizi ko baba mukanira wewe mukanira se nese yayo kubwiye se dega nta hantu bihuriye kuba bamukanira no kumunyoherereza ngo nimufate cyangwa se kumushyira hanze ngo babo bamwirukane bamukimbize gutyo none bagiye gutegura gutyo aho ngaho ko babonye kuba mwirukane biragenda gute nakubwiye ngo nago niteguye kubana n'umugore akakanya 2025 hari bwagere akusubwo nyine wewe ndashaka ikiri kintu ukora nk'umuntu w'umugabo rege umuntu w'umugabo abayeho kugira ngo afate imyanzuro ya kigabo ngiyewe mfashe umukuru ngiyewe nta wundi mwanzuro ndi bufate nta kindi kintu ndenza urumva ibyo byose ari message ari call zanjye ziri muri telefone yiwe
nanje muri telefone yanjye harimo call z'inshuro namuhamagaye cyangwa n'inshuro yamamagaye na message nsubije zirimo urumva nta hantu bihurira no kunyoherereza umuntu kuzuba kumenwe yihango ngo nimugire umugore ntiteguye kugira umugore akakanye ariko urumva ntandoro rega niteguye gukunda nyine bitewe kwa ngiye tuye kumva ese ngiwabonye wabonye gusobanura ko nkunda gusa sweje muri twagaje byose niko gufatirembo ibyo ibyo zo gufatirembo ariko uzajye ngiye gufatirembo ahubwo ngaba basigaragaza urukundo rero nago bishoboka nago bishoboka kugaragaza urukundo nago bishoboka ahubwo njewe ahubwo mumbabare ari gahunda nani ifite nani giriyemo mumbabare nigendere nimungore uwo musubizi wabo cyangwa namugira inama asubira iwabo agenda asaba imbabazi nisubi yaje ari kubera ko yananiranye ashaka yuko mubana cyangwa yaje kubabwira hari bantu biwe hari banko biwe hari bande bose abashaka handi atarebo bateje ibibazo ayo wateje ibibazo hari ibibazo rega ndi gushaka wangombye kubijyamo nk'umuntu mugabo rero ibibazo byiwe ndi gushaka kuntu nanye nabikemura gute ariko gushaka kuntu ikibazo sintera ikibazo nanjye nje simfata weho wewe icyo cyabaye iyo message iyo video babonye gukora ibyo ngibyo niyo yatumye birukana uyu nguye none ushaka kubyumva ngo ubishyire mu mutwe uhabwo ruva ukubihunga hakorwa iki message gusubira mu rwo rukundo wanyirekaga ugukunda ndagukunda ariko ntago ngiye niteguye kugira gute kugushyira mu rugo mfite igihe niteguriye kuzagushyira mu rugo nta nubwo ari kera cyane ntago urukundo rwo mu rugo nshaka ushaka urwahese nk'ukunda ubi wanyu ngiye nanyu mbi wacu Nese no mushije gitaragera nyine mbago ntikiragera nyine tugende mu rugo nsabira imbabazi ngiye n'icyo ndi kugusaba Yo ngibyo mu byimenyere ahubwo mwana wa shaka wakumva mwana shaka wakumva ahubwo umungira inama arumva umungirira inama sibyo yinkurikira arumva se gende igende yinkurikira ahubwo umungirira inama agira ate asubire mu rugo se asubire mu rugo asaba imbabazi niba mubabarira it's fine birabaye Grafre uhunze ibibazo? Jewe ndibwongere kuvugana nawe ariko atari ku muhanda ari hehe? Mu rugo. Arajyanwa ni iki se? Nase nge ngiye mbujya musubizi wa. Yabana abajama wo. Ubwo atari umunzani hano. Niba umukunda izina ry'Imana ugasanga abajama bari kumutatamusha nakazi kawe. Ku muhanda wa ibintu bibi. Uyu mwana w'umukobwa. Noneho ibi turabigenza gute koko? Vraiment noneho ibintu turabifata mu buhe buryo. Usuko bazageje babagira ngo ni igiteze ibibazo ne sister ubu nta wundi buryo wabona wakoresha ku buryo byoza papa wawe yakubabarira ugasubira mu rugo ngiye kujya mu rugo nyine ubwo icyo wakora ni icyo ana yaje buse kariyo manimero none ikintu ngiye kugufasha manimero za papa wawe hanyuma Ngiye muhamagare akiye zanike mana. Ngiye muhamagare mu gusabira imbabazi nazi guha nuko natazi guha akundi biba birangiye nyine. Ndetu muhamagare. Muhamagare. Pa kubanza akazi. Ababyeyi birukana abana z'ubu koko. Ubunda ubasubiye yatwite wasanga ibaye kibazo. Mire neza muze nitwa giti nkorera ukuri 150 akaye rero ndi kumwe n'umukobwa wawe ari kuvuga yuko ngo wamwirukanye nagira ngo byibuza udusobanure ubundi ibingi kugira ngo agerwaho yirukanwa mu rugo byagenze gute Wese ufata umwanzuro wo kumwirukana? Kwamusabe twajya ngo tumusabire imbabazi byibuze ave ku muhanda se ubu muzehe kuko uyu mwana w'umukobwa uri ku muhanda gutya urumva atari ikibazo
Eh. Amaye nka data. Se biragenda gutera. Ahiza nankupa. Mana yaje. Uze noneho turabifata mu buhe buryo ra. Abantu mwiko byagenze. Upfa kujya mu rugo. Urupfa kujyayo. Ndubwo rero ufate nimero yanjye nako urayifite. Nugera mu rugo wongere ugerageze nibyanga turashaka ubundi buryo dukoresha n'ubuyobozi babubaye kugira ngo bufashe ibibazo by'abantu bigiye bitandukanye nawe bagufasha urumuntu nk'abandi nimba ariko se ariko ukoze ntago ari ukuvuga ngo nubwo wenda avuze ngo wenda ngo nagakuka abahungu wenda ntago tubizi n'ibyo bavugije kugira ngo atubeshye ariko nimba murakoze ikosa ntago ikosa rimwe rihanishwa kuba wakwirukanwa cyangwa ukabiyicibwa mu muryango reka tubashimire mwese tubana umunsi ku munsi mwese mwabaje gukora subscribe like share ndetse na comment kuri 500 dukeneye 10,000 muri kuno kwezi nibyo dukeneye dufite 10,400 birabaye 14 nyamuneka wihangane mwihangane wowe wari hose usharinge video abandi babasha kuyireba nabo bayisharinge kuko nyamuneka buriya subscribe ni akantu k'ingenzi kuko subscribe ubutanze inkunga ikomeye cyane kugira ngo tujye tubasha no kubana ariko mu bihe bya buri munsi Imana ikomeze kubarinda yari igiti giteye pasi nka cyatanzwe kanza babiri ishambure byabuze amavuta y'abademo. Bye bye.